maze gushyiramo fiyurumuri wa mwuka ushyushye, noneho ikiza gukurikira ni iki? Hahita haba explosion. Muri uko kuba explosion rero, uyu mwuka ushyushye cyane ufite ingufu nyinshi ushaka no gusohoka, ni ukuvuga ko hano hari icyo bita power turbine, power turbine wheel. Izi wheels ziri hano, uru ruziga ruri hano nirwo ya gazi isohotse inyura muri guard vents noneho igasanga ya wheel iri hano, noneho icyo ukora nikirayikaraga bigakreatinga icyo bita kinetic energy, kubera ko hano wa mwuka usohoka nkuko tubibona hano usunika piston, niko usunika iyi compressor turbine wheel. Kuko hariho icyo bita za blade, nitwa blade dutoya ariko tuba dufite ukuntu dushepinze, dufite forme imeze ukuntu iteye ukwatwo, kugira ngo za gaza nizisohoka zikarage iyi wiri. Iyi wiri noneho iyo ziyikaraze iraza igakomeza igakaraga compressor. Ni self sustained engine. Igihe engine yamaze kwaka yubwayo yikoreshereza compressor, noneho iga creating za energy zihagije kugira ngo ibashe kugenda. Icyo mvuga ni iki rero? Nuko ingufu nyinshi muri izi moteri zitakara yongera ku generatinga, nkuko mbega tubibona uko dufite igihombo. Ingufu nkeya tuvuge nka 20% nizo zikoreshwa za explosion, izindi zose zirongera zigasunika piston kongera ugatangira cycle. Ahangaha naho niko bimeze, dutakaza ingufu nyinshi mu kubyaza mu kugaraga izi compressor wheels kugira ngo zikomeze gukurura umwuka. Hano rero uko mubibona wa mwuka ushyushye kandi uri high pressure. Muri high pressure iyo umaze gusohoka ugera hano, ahangaha niho twita muri za exhaust. Niyo mpamvu ari hanini kugira ngo zagaze kuko bari nyinshi zibashe gusohoka vuba vuba izindi zinjire, kuko already ni cycle yongera ikirepeta bigasubira inyuma igakurura umwuka ikawinjiza ikagukora compression. Nahangaha compression murabibona ko amabara barayasanishije. Noneho iyo umwuka winjiye hano hakajyamo fuel, ni ukuvuga ko noneho haba explosion. Urabona birasa, none explosion yamara kuba hano, mwibuke ko iyi moteri nta valve igira, nta supap igira. Gaze uko zinjiye niko zisohoka, gusa nyine zinyura mu mfunganwa kugira ngo zibashe gukorerwa akazi. Noneho igisigaye za gaze zidashapoma z'imyotsi n'ibyo n'ubushyuhe tudakeneye bugasohokera inyuma, ariho muri exhaust. Hano inyuma nyine exhaust nk'uko hano twabibonye exactly niko bikozwe no muri izi moteri z'indege. Izi gaze zidakenewe zigomba gusohoka zikagenda, nizo mpamvu tubona imyotsi isohoka muri moteri inyuma yaho. Ikintu rero gikomeye, hari ubwoko bubiri bw'umwuka, hari primary na secondary. Muri uyu mwuka winjiye hano uri under pressure kandi ushyushye. Wibuke ko igihande kimwe kinjira muri combustion chamber, hakaba n'ikindi gihande kinyura undi mwuka unyura hanze, kimwe n'ahangaha muri intake. Hari umwuka winjira ukaza ukanyura hanze ya moteri, ariko mu imbere hari ukuntu babikoze. Noneho icyo bita ni iki? Hano muri combustion chamber harimo imyenge bita ya dilution, ya dilution nuza holes. Izo dilution holes ni iki? Uyu mwuka utaciye muri compressor. Uyu mwuka waciye muri compressor ariko ntiwinjire muri combustion chamber, kuko murabona hano harimo akantu kameze nk'umuryango. Uyu mwuka waturutse muri compressor uri compressed ariko utabashije kwinjira muri combustion chamber, muri chambre de combustion. Uraza ukanyura inyuma hanze ya chambre de combustion ariko ukaza kwinjiramo. Kubera ko uyu mwuka icyo ukora ni iki? Uyu mwuka aba ari kugira ngo ugabanye temperature itaba nyinshi cyane, kuko hano iyo haba explosion bigera muri degree 200. Rero hari ibyuma bike cyane ku isi bishobora kwihanganira temperature imeze gutyo. Niyo mpamvu uko bimeze, hari umwuka winjira muri chambre de combustion, hakaba n'umwuka utinjira muri chambre de combustion ariko ubuturutse muri compressor. Hakaba bien sûr n'undi mwuka unyura hanze rwose utigeze unyura muri compressor, wanyuze hanze ya compressor.
uwo mwuka nawo ariwo temperature ambiante yo hanze nayo ifasha guhoza iyi moteri, ariko cyane cyane umwuka ubasha guhoza ukanavanga n'uyu nguyu, noneho temperature zikabasha kugabanyuka n'uyu mwuka uba utinjiye muri combustion chamber, ahubwo uba wanyuze hanze ya combustion chamber ukaza kwinjiramo nyuma mu tuntu tw'utwenge dutoya twabigenewe, aho temperature iba iri imbere muri chambre de combustion igabanyuka kubera uwo mwuka bita dilution air ubasha wo gukuringa ubasha kwinjiramo, noneho ugabasha kurofroidisa no kugabanya temperature ziri muri combustion chamber. Icyo navuga rero ni iki, twongeye gusubira inyuma, ni uko iyi ngiyi ni turbine engine, ni engine zikunze gukoreshwa mu ndege, harimo za application nyinshi. Iyi ngiyi ni principe de base, aho tugereranya iyi moteri ya turbine na moteri y'imodoka, ndetse iyi moteri ya pisto tuzi ko hari n'indege ntoya, uretse ko bagenda babivaho cyane, indege ntoya zigikoresha moteri za pisto si nyinshi, kubera ko indege zigenda ziba nini ziba zikeneye ingufu nyinshi, bityo bakajya kuri iyi moteri yo hejuru. Ndabashimiye rero mu mwitabiriye iki kiganiro, mbibutsa ko mwari mudukurikiye kuri Technical TV. Sinarangiza ntabashimiye ko mwitabiriye iri somo ryacu rya kabiri. Twareberaga hamwe diferanse cyangwa se ihuriro rya moteri turbine engine cyangwa turbine engine na moteri y'imodoka. Ndabashimiye rero, niba hari ibibazo mutwandikire, musige comment kandi mukore subscribe kugira ngo mukomeze mubone ibiganiro byacu bikurikira. Ndabashimiye, mugire umunsi mwiza, naho ubutaha murakoze.